rero imana ishimwe ko ari imana igireba mu mitima y'abantu imana ishimwe ko ari imana y'ibisubizo kandi mu buryo bwa ribwo bwose hari imwe imana igidusubiza twebwe tugashaka kubabara kavuga ariko mana iki uko nasengeye iki niki none bikaba bimeze bitya imana isubije nsengeye iki imana inyituye iki ngiki ariko muri mu mugambi w'imana imana ibizi neza ko nacaka indi kibi wo kubona ko wacise kibi imana ikikivanamo iciza ayo ni amabanga n'imikorere y'ubumana imana ikikivanamo iciza kikaguhindukira ibyishimo kandi nibyo bisubizo ntabwo ushobora kubona igisubizo utabanje ikibazo mu mikorere y'imana ntibibaho